reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muhereye hose bakunzi ba Sports and Art TV. Tugarutse nonaha mu kiganiro cy'imikino n'ubundi kibanda kuri equipe ya APR Football Club, by'umwihariko turebera hamwe ibyabaye ku munsi wo kuwa gatanu. Birumvikana ni mu ijoro ryo kuri uwo munsi habaga umukino wa nyuma mu itsinda B, akaba ari itsinda rya Mapinduzi Cup, itsinda ririmo Simba Sports Club, Singida ndetse na equipe ya JKU. Akaba ari imikino rero yarangiraga equipe ya APR Football Club ingana na equipe ya Simba Sports Club ubusa ku busa. Ibingibi biminitse ko equipe ya APR Football Club yamaze kuba ibona tike tayari kugera muri kimwe cya kane kirangiza cya Mapinduzi Cup. Tugiye kurebera hamwe rero update ndetse n'ibyutse bivugwa ndetse n'ibihari kugeza kuri uno munota nyuma y'uyu mukino, n'ibiki biri kuvugwa ndetse na yahe makuru arimo bigendanye n'ibigenda bivugwa. Yanga African cyangwa se Yanga Sports Club yari imaze iminsi idakoresha abakinnyi bayo bamwe na bamwe nyuma yo kubona imyitwarire equipe ya APR Football Club yamaze kwita itumizaho abandi bakinnyi bayo bose yari imaze iminsi idakoresha muri rushanwa. Uraza kumenya ngo aba bakinnyi ni bande bagomba guteza ibibazo equipe ya APR Football Club muri rusange. Icyo usabwa ni ukuba uri kumwe nanjye ubundi ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza, ndetse turebera hamwe n'iryari ubundi umukino wa kimwe cya kane kirangiza n'ubundi uri ku munsi wo ku cyumweru njya muri bw'ikipe ya APR Football Club izabiri gutana mu mitwe equipe ya Yanga Africans. Ibyo byose nyo tugiye kuba turebera hamwe. Icyo usabwa ni ukuba uri kumwe nanjye ugakora like, share na comment, yewe utibagiwe na subscribe kuri wewe mushya cyane cyangwa se kuri wewe tubanye bwa mbere kuri subscribe ubundi ugiye bana natwe mu biganiro byacu bijya buri munsi. Ikaze rero mu kiganiro cyacu cya nonaha, ikaze mu buryo burambuye. Tugiye kurebera hamwe ibyaranze umukino equipe ya APR Football Club yanganyijemo na equipe ya Simba Sports Club ubusa ku busa mu mbabarire. Akaba ari umukino wabayiraga kuri New Aman Stadium, akaba ari match navuga ko yatangiye mbere yaho abantu bibaza bati ese koko equipe ya APR Football Club iraza kuva imbere ya equipe ya Simba Sports Club. Benshi bavuga bati niho tupima urwego rwa equipe ya APR Football Club, niho muri make abantu benshi bayiciraga akarutega bavuga bati ntago iza kuva imbere ya Simba Sports Club muri rusange. Ubwo rero tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'uyu mukino. Munyemerere duhite turebera hamwe ubundi tubanza turebe nibande babanje mu kibuga. Tureba kuri equipe ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ikaba Simba Sports Club ikaba yarabanjemo witwa Abel Hussein, ikaba yarabanjemo Duchu, Israel Mwenda, Hussein Kazi, Kennedy, Fabrice Ngoma, Ruwamba, Mikael, hakaza Saidio Kanute, Shaban Idi Chirunda, kaza Saidi Ntibazonyiza ndetse na Jimson. Mu gihe barafite Feruz kuri bench, Shomar Kapombe, bafite Shemarone Fondo, bafite Hamis Luis Jose Mixon, bafite Moses Firi, bafite John Raphael Boko ndetse n'uwitwa Ja Abareke. Yewe na Onara niyo baruri kuri bench. Birumvikana akaba ari equipe ya Simba Sports Club yaronse line up, mu gihe APR nayo yari ifite uwitwa Pavel Nzira, Suley Sanda, Mbonyumwami Taiba, Gilbert Yunusu, Shibubu, Christian Nzotanga, Banga Benjamin, Ruboneka Bosco ndetse na Levis Ramadan. Mu gihe kuri bench yari hari witwa Jean Pierre Shimwe, Nige na Clement yo mugabo, Claude Abdu, Musa Kada ndetse akaza uwitwa Kategeya, kwitonda Rebaka ndetse na Victor Ambaoma Chukwemeka. Ucyumva izo line-up zombi by'umwihariko urebeye kuri equipe ya Simba Sports Club, line-up bari bashyize mu kibuga cyangwa se abakinnyi babanje mu kibuga, abakinnyi bari basanzwe bakina muri equipe nkuru n'uyu Saidi Ntibazonkiza, ubwo nababanje mu kibuga Fabrice Ngoma, Ruwamba ndetse n'uwitwa Saidio Kanute. Abandi bose ni abakinnyi baba bencher. Kuri benshi abasanzwe bakina hariho Shomari Kapombe, hariho Shemarone Fondo ndetse na Ja Abareke. Kuko urebye Jose Luis Mixon ndetse na Moses Firi yewe na John Raphael Boko, bose ni abakinnyi baraba benshi n'ubundi bakiri n'aba benshi no equipe ya Simba Sports Club yo bose bahari.
na cyane kurebye ubundi abakinnyi Simba Sport Club idafite ni Aishi Sande Manura wagiye muri ekipe y'igihugu ya Taifa Stars mu gikombe cya Afurika, ni abakinnyi barimo Shaban Hussein Mohamed Hussein Zimbo Junior ukunze kwita Shabarara, ni Inonga Abaka Varane, ni Karatus Chota Chama, ni G ni ntuzo no uyu nguyu wundi ninde ni yari Inonga Baka Hussein Zimbwe Junior, kaza Kratos Chota Chama, bakinnyi bahamagawe na Kibu Dennis Prosper, nibo bakinnyi bahamagawe ba equipe ya Simba Sports Club, utavuga ngo batari bari bo mu ikipe ya mbere. Ubwo rero mukino waje gutangira ku isaha y'isama n'iminota 15, benshi baravuga bati noneho iyi kipe ya APR Football Club iraza kwikura imbere ya Simba Sports Club. APR wabonaga ko yahinduye noneho Benjamin yakinanye n'uwitwa Yunusu, kandi koko mu mukino ubanza ekipe yari yatsinzemo JKU, Benjamin yari yakinanye n'uwitwa Kerema, nabwo bigenda neza ubona ko ari partnership nziza. Abantu bakavuga bati why not, ubundi ekipe ya APR Football Club itashaka umuntu ahubwo uza gukina iruhande rwa Benjamin. Ibyo byose biravugwa. Ubwo rero twinjira mu mukino ubundi, Simba ni ikipe y'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda yari yanganyije na ekipe ya Simba Sports Club ubusa ku busa, itizamuka muri kimwe cya kane yari ya gatatu nka best loser. Wari umukino usoza itsinda B mu ishanwa rya Mapinduzi Cup urimo kubera muri Zanzibar. Simba Sports Club na APR zose zagiye kukina zaramaze kubona itike ya kimwe cy'umunani, wabonaga ko impande zombi abatoza bakoze impinduka nyinshi mu bakinnyi babanjemo. Nko kuruhande rw'ikipe ya APR Football Club, Thierry Froge yari yicaje abakinnyi nka Mbaoma Pichu Clement bari bamufashe mu mukino iheruka, ni mu gihe Simba yari yicaze witwa Moses Fili Onana, Shemaron Fondo, Jean Bareke ndetse na Jose Alois Mixon. Ubwo igice cya mbere kikaba cy'umukino kikaba cyagerageje APR yagerageje gusatira ndetse igenda ibona amahirwe nk'umupira Christian yahinduye imbere y'izamu, ariko Shibubu ashyiraho umutwe unyura hanze gato y'izamu. Jean Christian nawe yaje kwinjana ubwugarizi bwa Simba Sports Club, ariko atemwe izamu umunyezamu Abel Hussein arawufata cyangwa se akuramo. Ubwo birumvikana ni byaranze igice cya mbere. Mu gice cya mbere amahirwe afatika Simba yabonye ni ayo mu minota yongera, aho Saido yateye koroneri bashyiraho umutwe umunyezamu Pavel Nzera awufata bajya kuruka. Ari igice cya mbere kirangira ari ubusa ku busa. Ibi ngibi byahise bigaragaza kote ekipe ya APR Football Club ikomeye. Benshi baravuga bati nyamara ya APR irakina, ya APR biragendeka. Mu gice cya mbere rero Simba atangiye ikora impinduka izanamo Onana, Abareke ndetse na Mixon, mu gihe Moses Fili nawe yaje kwinjira abasanga mu kibuga. Ku minota 56 abakinnyi ba APR bakinnye neza cyane, maze ruboneka aho umupira mwiza Taiba ariko ateye mwizamu umunyezamu awukuramo, mu gihe APR nayo yakoze impinduka za mbere ku minota 66 Katege Eri ndetse na Kwitonda Reba kabinjiramo, havamo Shibubu ndetse na Sanda Surey uri mwigeragezwa. Ni nako kandi Taiba na Gilbert baje kuva mu kibuga, hanjiramo Victor Ambawama ndetse na Abdurrahman Ariyum. APR yakinaga ubona ishaka igitego ku minota 74 aho Katege Eri yateye koroneri, maze Benjamin ashyiraho ikirenge ariko unyura hanze gato izamu. Simba abakinnyi barimo Jose Luis Mixon, Jean Bareke na ariko bagerageje, ariko umunyezamu Pavel Nzira babiri bamba. Umukino warangiye ari ubusa akubusa. APR azamutse ari ya gatatu mu itsinda B muri kimwe cya kane, izahura na ekipe ya Yanga Africans yabaye iya mbere mu itsinda C, mu gihe mu itsinda A hazamutse Azamu ndetse na Murande. Itsinda B hazamuka Simba Sports Club, Singida na ekipe ya APR Football Club, mu gihe mu itsinda C hazamutse Yanga, KFZ ndetse na Jamhuri. Jamhuri yazamutse nka best loser, mu gihe nayo APR yazamutse nka best loser muri iki gikombe cya Mapinduzi Cup. Ibyo byose rero ni biri kuvugwa ndetse ni namwe mu makuru ahari, nibyo twagaruka mu byaranze uyu mukino. Ahubwo mu kanya gato turaza kugaruka ku bijyanye n'ubundi
n'uburyo ikipe izahuramo na ikipe ya Young Africans muri kimwe cya kane. Yanga yatumije abakinnyi bakomeye cyane barimo Yawo Kwasi Atuhura, Max Pianzengeri, batumizaho Paco Mzuzu wa Shaitwan. Ubwo byose nibyo tuza kurebera hamwe. Icyo musabwa ni ukuba muri kumwe nanjye, ni uguhora subscribe ubundi ugakora like, share na comment, ibindi byose bikaza nyuma. Twirebera byinshi bitandukanye by'umwihariko ibiri bikuvugwa mu mikino ndetse n'ibindi biba bigezweho muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga cya Sami Tutu. Murikoze mugire ibihe byiza.